Mbega kubyuka nabi we! Yawe, uno munsi ubwo sindajya mu gikaranira, ndabishoboye. Ewe ga data we, sha mfite umunaniro pe. Ngire vuba vuba, uriya musore akanyaka ino telefone pe. Allô, mbepa? Yego, mbe mwana wa. Pa, mfite ikibazo. Ikihe kibazo si mwana wa? Imyigire ndago iri kugenda neza ku ishuri, ndago ndi kujya ngo mbage, ndago imyigire iri kugaragara neza pe. Umvukira arindagira imyigire, si imyigire no kujya neza bihuriye. Uri kujya neza, uratwite, uri kujya neza, ushaka kujya neza umaze iki? Rero bitazi n'ubwenge, urabura dubura uzi amafaranga utakazagaho. Wari uzi n'ikindi? Ku ishuri badutumye amafaranga ya pad, ya pad. Umva kandi, pad ni ibiki? Pad ni ibiki? Pad urayiyobeye? Kugira ibibyeyi bitize rero, mana yawe! Pad ni imashini bateranyirizagaho imibare. Unyumvire, imashini bateranyirizagaho imibare aho wigaga, nda abahungu bahabaga? Barahabaga nyine, bigenze ute? Ariko sha, uzabuka imara ugeze ryari? Uzagera kudubura tugeze, uzacura iki? Bahereze bakunyogote nyine, baguhereze ayo mafaranga. Dore ni ngo tubwiye neza neza, ntuzandenganye. Dore n'icyarimu kimaze iminsi kiri kunyihetswa, reka nze njye kukireba. Shaka kuranguza ne bulletin y'amanota gameze kuriya, washobora ukazana urwo rudigi nkarubona. Amanota gameze kuri twaje tubwazana iyo nda ngayibona. Ikigoryi gusa! Reba uzareba abantu bakunyogota. Ariko sha, ubonye gukura abahungu ibyinyo bikunaniye, ugiye kuzajya urakura naswo. Ugiye kuzajya urakura naswo, aka ni agahinda sha. Uyobewe uko ndi umukarani? Sawa sha pa, nibyo ngiye kugira homework. Umva kandi uzabibona kino gihembwe ndikirangira. Ibyana biba biri guhamagara umuntu, biba biyobewe n'akazi k'umuntu akora. Umukarani agize imana, umwana wamujyanye muri boarding, ngo none gishaka amafaranga. Bazanyogote inyana yize. Umuntu n'ibibazo byo mu nda aba yifitiye na rwa nyina, nago ndirumbaga n'agahenge n'agatoya, noneho none nkanashaka kumbangamira da. Yo, Baye. Kuriya. Noneho ngo ndi kumva uri kwitotomba. Ariko uzigwana rwa zindi uruvuze, njye ninduhereze ngo amafaranga, ngo nimba ari iya pad, ngo yo kugura ngo imashini ngo ziteranyaga imibare, ko twe twateranyaga imibare, tugaca udukoni tugateranyaho utundi, ntabwo byavagamo. Ariko nawe ugabanye kunywa inzoga, mwaka uzajya urara kuwa mbere, kuwa kabiri, kuwa gatatu, kuwa kane, kuwa gatanu, uri kunyara mu buriri, unyara mu buriri rimwe, kabiri, gatatu, kane, gatanu, unyara, uri kunyara mu buriri. Ibyo bintu ngenzi byabivamo. Mbese imvune tuba twakoze, ubwo uratangiye uranzanye. Mbese nyabaki? Uranzanye. Aya, nawe ibyo ntabwo byaba byo ngenda. Ubundi akanga nkubwire, kera nari nzi ko abagabo ari twe dushinzwe gutamira, kurya, tukamenya ngo uko tubikora kandi ko tugomba kurya. Ariko badaka ngo bazaga bavuga, iyo ugize gutya singa ugatamira ikirayi kingana kuriya, turi ku meza n'abana bari kubireba, aho bidahagije ugatamira n'ikimanyu cya kawunga kingana kuriya, bakavuga ngo ntabwo uri guseba. Gusebe kingwa nanjye. Oya. Urundurungana guca ko kunyara mu buri muntu w'umugabo w'umusaza ufite umwana uri kwiga. Umva nose. Mungana. Oya, nose wowe iyo uri kurara ugusura, uri gusura, Aya, uba uri kumva babarira. kandi se nikuze nazikeya buriya wowe n'ubwana bwawe. Ubundi uba wanyweye. Wowe n'ubwana bwawe mukundaga kumbatanya, naraba neza. Eh, kanzera ejo aza n'indu yipfoma. Mvuye mu kazi k'igikarani narusha. Kikagera mu buriri kikarambarara gusa. Gusa uhora umugabo nyabari. Nose ushaka ko wumve. Icyo abandi bagabo bamaze asura kiyobera. Mba mvuye ku kazi narusha, ngaho ibyo bidahagije ngeze no mu buriri ngo kora akandi kazi. Bakora nyine. None abagabo tuzahora mu kazi Erega mpaka nicyo dupfuye. mushinzwe. Ibyo dushinzwe si ibyo, twe tuzahora mu kazi gusa. Eh. Oya da, ngendaga ibyo bintu ari ariko kwa mugani nze kwirirwa urambwira ibintu by'akazi ngiki, azageragira gutyo yose ukareba undi tukiyibutsa bwa buzima tukiri guteretana. Mbese ibyo wabishoboye kuko wabwo ujyaga kubitura agacumu. Icara hano nguririmbire akaririmbo. Akahe se none? Wicara hano nguye nguri mata nongere gusubiza muri bya bihe by'ubwana turi guteretana, utari wambara ibyo bigutiya ukimeze neza, ubona wagira ngo imvura yarakunyagiye. Icara hano wereke shaka. Iyo ndirimbo y'ugiye kumva. Za zindi za byumvure za kera pi pi ako gawa pi pi dambe da ke ozambe ozambe oza oza ozambe ozambe oza oza madamu toka. Iyo tuba twabyiniye ndani ikintu cyuri kwibwira. Nusi ndi kwibwira iki? Uri kwibwira ko surwa nenda ndashonje. Nusi ushonje. Ngo njonje iki? Ushonje iki nyine? Ese umuntu umaze kubyina indirimbo yamaze kumasura, ndakindi bagisigaye nakukunyuguta nyine. Durebere mudugudu muri uru rugo rushaka mibi. Nta mituweli watanze, reba umwaka urashize. Usi n'umugabo ungana nanjye tangaga mituweli. Utayitanga se? Umukarani yatanze mituweli kwa kangahe se? Urara uwese rwawe. Ariko matara uko n'uburyo ubwo si usanga turi gukora ibikomeye. Dore umuntu dukuye muri mu Hajya ngo uri umukarani. Atagira umugabo. Iki? Dore ngo wese ngo zagize ute? Biriya bifovu bawubakishije wese ni tuwarete. Ni tuwarete se? None hari ibyo barakubajije ku murenge byibura mu mudugudu wawe ngo ni urwa nyuma? Ni igihugu kugira ngo urwa nyuma, none ni igihugu kugira ngo urwa nyuma. Nusi ubundi mudugudu hari imfashanyo yo tugusabye, turakubwira ngo twibakire, baratwihorera. Ugiye ngiye nta kintu na kimwe cyo mba nagusabye. Reka mada, reka nkwibwe. Nari naza kugusaba ibiryo. Reba kano kagabo kaba kari gukuraza gusa, nkajya kugutungana n'abana banjye ko umugore wanjye yagiye. Mudugudu urareba ibikureba. Ijyanire wowe utazi no kubaka wese. Uragenda nozi uyobewe abana bacu bazajya barabaho gute? Umva ngo ngumbwire basi mbanze nyogotere imwe yawe nose umudugudu naramujyanye. Ega data we, none ngo nzongera kunyogota bigenze gute? عليكم ورحمة الله وبركاته.